Nimero wa kintu, uzaza mbere aba ari uzakujyana. Ibyo bindi urimo ni ibiki byo kwirirwa urushaho? Tanga nimero, uzabanza azaza kujyane mu bibazo Imana. Uri mu cyaro wowe wakoreshaga papier hygiénique? Nakoreshaga ibyatsi byitwa ibihehe hamwe n'ibipapuro. Hari icyatsi kigira ibibabi binini cyitwa igihehe, kiba cyarashishe nyine, ukagica ukajyana muri toshye. Chijioke. Ah, little girl. Run, oh. Abavubuka ennaku zino effujjo, amalala, enjaga, ebikoola, eddalu. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. God have mercy upon us. Ubu ni wowe ko ngana uku, ubu naragumiwe. Waragumiwe? Mpaye nka Yesu, ubu nta mugabo nzi. Umbajije nuko abagabo basase, ntawe nakubwira. Kandi ubu ubundi baravuga ngo nigeze. Uri mu cyaro wowe wakoreshaga papier hygiénique? Nakoreshaga ibyatsi byitwa ibihehe hamwe n'ibipapuro. Hari icyatsi kigira ibibabi binini cyitwa igihehe, kiba cyarashishe nyine, ukagica ukajyana muri toshye. Ntukimenya ko umuntu ari umugore w'undi cyangwa ari umugabo wundi, ibintu byaricanze. Ntukimenya ngo uyu mugabo ni uwande aba uwande, ntukimenya ngo uyu mugore aba uwande ntaba uwande. Irondo ryivanze n'amabandi. Byariva, umva, ni ibintu ni ruswererekane n'urugirirane. We, ndapfuye, ndapfuye rara. Ko nzi ko abahungu bacanye ku maso, wewe wahuye n'akahe kabazo mu buzima? Oya, wendi kukubwira ko ndi sérieux man. Njye niyo haba hasi ku butaka twaharara, ubundi tukajya kujya kurara mu giti. Ibiri serious. Ntabwo byakunda rero tutari twabonana. Niba ari ukubonana nabwo nta kibazo. None nzagusanga iwanyu se cyangwa uzasanga mu rugo kugira ngo tubiganire? Uzansanga iwacu Gicumbi. Hoya, ntabirenze, ariko nizere yuko utazankabakaba nyine hejuru hejuru mu rukenyerero. Ntabwo nzabivuga, uzaze tuzabivugana. Ni ukuri kw'Imana, abahungu b'iki gihe iyo umukobwa agiye kubasura muri geto baramuhunahuna, agataha noneho banamukoreye iyicarubozo. Mbese urabona nshaje? Wenda muri karitsiye wari urimo wari ushaje, none waje. Mfite 20, mfite 23, urumva? 23 ni ingahe mu Kinyarwanda? 26. Ibintu byo kurakazwa n'aba boyfriend bagusize ngo "Peter did this for me", mwege mana we. Peter did what? Niwe.